Ejo nifitiye ikintu cy'igikwe rero, ubu ngubu bazaza kunsaba. Ubu ndizera ko mu bakobwa bo muri izi karitsiye navuyemo. Okay, nta kibazo. Rega man, iyo wameze amabere uhita ubona umugabo. Niba akakubeshye ngo uratinda mu rugo ngo kubera icyapu, bo narangije kuva mu rugo. Se shapo ihuta nkawe ukagira ngo uramucira uturya kuri kunsigura uramucira hano wari buryo wenyine. Ah, Kennedy, none se? Komera cyane. Ni fresh man. Ehe. Watekana? Eh, nateka. Ehe. Ndabona umeze neza, ibintu bijanye ni none pantaro. Oya, amakuru Cyangwa mashya. za mbere. Umva amakuru mashya mutazi. Ubu ntabwo nyiri umukobwa wanyu muri karitsiye, ejo bazaza kunsaba, bagiye kunyijyanira. Iyi ngiyi bayita wimenera ifu. Bamujyanye tayari. Bahita wimenera ifu. Ubu banjyanye nyine, ubu ngubu ntabwo muzongera kuza kunkandagura nijoro, banjyanye. Ehe. Ubu nari ngiye kukurangira ahantu hari ikijobu rero. Ikijobu, akazi ko mu rugo, akazi ka hehe? Kano kabora ntabwo. Kwikorera amabuye. Agaki se? Ntabwo uzi umukobwa umera ubwanwa man? Ni umukobwa ufite kano kabora. Akahe? Wowe ntabwo uri umukobwa uko bigaragara. Ubu ni ubwanwa. Ahubwo Rero reka mbabwire rero, mumvana menshi hejuru mutanyicira ubukwe. Nimba mu gitondo ufite ubukwe, mutanyicira ubukwe. Ukitwa nitabe ntabwo baraye batubwira ngo tujye gutundura ariya mabuye tuyajyane hariya muri Kigali, tugende batuhereze icyatanu icyatanu. Ngahe ibaze ngo ugiye Nepora. gusaba. Arya man, dufite job mu gitondo. Ngaha nyine. Ubwo igikwe nakivuyemo. Eh, ubwo nakivuyemo. Tundura ariya mabuye ubu ugiye gusabwa. Ngiye gusabwa. Reka nta reba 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 reba. Iki? Ubu ngubu urarya. Aha ngaha harimo amazi. Yampaye nka data. Ehe. Twagira ngo urya bikamuka bijya mu gifu. Ngo birya bikanoza, wumvaga ndya bijya he? Ni mu Ahubwo gifu. reka tuvugane ibya ya job rero. Iyihe? Kwanze gukunda kwikora itafari rimwe. Ehe. Nta muntu we, nta muntu wagusaba. Nta muntu wansaba. Ahubwo nari nibagiwe ni n'icyari kinzanye hano. Yego. Ahubwo se hari iminywere? Iminywere hariyo mwenda se ku buryo mushaka kunywa? Ese ukuntu mva utangiye kubivugiramo nabi? Wowe nabivuga muvuye iwanyu mweteta n'inda ngo muje kunywera hano, nta minywere ihari, hariyo mwenda. Ngo wenda waka ni akabindi cyangwa agatorero. Eh, birashoboka. None se ko wazanye uburoso bwa nyoko ari bw'isokoza ry'Imana? Uburoso n'ikiroso biratandukanye. Eh. Ubu hari ubwo ugira, ntabwo ugira. Hari uburoso n'ikiroso biratandukanye. Uburoso ni ubwo mu menyo. Ubu ntabwo bwa mbere ububonye. Eh, nibwo bwa mbere. Nibwo bwa mbere. Uko biragaragara. Biragaragara None se man, bwa mbere. dukomeze iyo job. Akusuni baraduye. Harya ngo ufite igikwe? Yes. Katubikwame. Ehe. Bose ubwire aba bakozi bakora ka kazi tutari bugakore, bashaka abandi bakoresha hano. Ngewe ngiye kurya umuceri ngewe kabuhariwe umwe utukura. Kennedy rero mva nkubwire. Ni ibiki John we? Ibintu baga bijanye n'intuza n'igikwe. Ehe. Reka nkwereke. Ehe. Nitwaye kujya kuvumbara. Niyo Banza mpamvu witabe, banza witabe, baraguhamagaye. Wabona ari Imana ikubwiye ko yageze ahantu. Madamu, ntabwo uzi ko nari ngiye kurya umuceri handi buretse ubwo bunyobwa bwe ntabwo nakongera kuburya. Wejya kudandika we, ndaje. Eh, reka maze nirire umuceri man, shaka kupa kupa mama. Ibintu madamu nkoreye. Agukoreye ibiki? Ko yamboneye akazi, buriya nibyo yari ari kumbwira ngo njye kurya inyama zaraye kandi ntazo nshaka. Ushaka iki? Ngo inyama zaraye sha. Ko nakumvirije wa mugabo we ko ari utuntu tujyanye n'ubunyobwa. Ubundi we umugore wawe twikopesheje turi kumwe, urumva uzana ngo ako ubundi imineke yanjye mini iri he? Uri umwambuzi, uri umwambuzi. Muhondane turebe. Ngaho muhondane. Ku kuboko se wagira ngo ni tangawizi, ubu ngubu kugukubise ugahita gucomoka. Ubwo kuboko Ntabwo uku wabibona. ndagufate nkagukara nkakurya urushyi. Ntabwo uri. Ngaho murekere mutarwana, muvuge ikibagenza. Aha ngaha ni iki? Reka nkwereke sasa. Ehe. Duhe inzoga twinywere. Mbaho inzoga mwinywere. Zana inzoga sha twinywere, zana ibintu bijanye n'inzoga. Ku itegeko ryanyu se mbaho inzoga? Ubwo neza ya capati twazanye ntuvuge ngo tuguheho. Njye nababwiye ngo ubukwe buzakorwa ejo, nibwo bazaza kunsaba. Rero mva nkubwire. Ehe. Ntabwo waba witonze wenda nakumanukana ka Muginga ari kutubeshya, umuntu wumye kuriya, urumva ufite ukuguru wagira ngo baragusongoza. Kandi nabonye Ashaka nabonye rapana ifite ubuki. Akoze n'ikindi tumukome. Biriya bijama byari kumitana ariko ukuntu mbeshya ngo ngiye gusabwa kandi ndi umuhungu. Yewe, byari kumitana ndaga. Yewe. We, ahangaha harakinguye bambona we. Mana we. Mubonye ariko reka twaje sha. Turi hano mu muryango wawe nari ufite. Iyi mbwa Umuginga agiye wa. Iyi ni gato we mugiye. Oya, gato ni iyi wa muginga, aha ngaha harakinze, ni naho gato. Aka ni agatuwari. Ariko Sano yacamo. Aka ngaka ni agatuwari. Ndikumva ibirenge, ndikumva ibirenge. Tugere imbere, tugere imbere, tugere imbere. Kuva ryaruhunahuna. Kuva ryaruhunahuna. Namize igufwa ry'imbwa rinkora mu nda. Sha tugere. N'umurizo warawumize. Ntarimo hano di. Ntarimo hano bahu. Ni gete. Ariko nyine gete yarakubiswe rero. Ubu kandi ajya hasi inzu yose yahita iriduka. Umva se wa muginga, tugacika tumushake tumushake. Barabarezi buriya ni abacitse, ntabwo bamfatisha wanjye se twavugana iki? Urabona iyi mbwa sha. Genda naruhuka buriya. Ndaruteza inyoni. Hagara sha, hagara aho ngaho sha, ndagufite wowe. Wowe uraza we. Umfite hehe? Twagiye sha we, tuzamuke. Imbwa ra, amazi aho ngaho. Amazi nkwereka. Umva mani. Urabona? Ehe. Iyi nayo sinayisiga. Eh, ntabwo wayisiga. Waje ukaba mumfashije bundi nkakwereka sha. Mani. Waje ukaba mumfashije. Genda. Yego ko mwami Yesu.